ni ibintu bigoye nk'umubyeyi w'inkange wamubyaye Mm. n'isaha ntabwo ndabyakira. Yamugaye yari ari mu ishuri. Uyamugariye ku myaka ingahe? Abaganga bambwiye ko adashobora kubireka kereka apfuye. Kereka apfuye. Barambwira ati igihe uzaba wamubitse mu itaka. Ni amagambo akivugwa n'abantu kandi tuzakomeza tubwirwa umunsi ku wundi, kuko twebwe kuba twarisanze gutya nta ruhare twabigezemo cyangwa se. Kigali News Channel. Stay connected, stay entertained, and stay inspired with Kigali News Channel. Yes, guys, reka nizere ko umeze neza aho umerereye hose, abari hanze y'igihugu, mu gihugu muri rusange, intara y'amajyaruguru, amajyepfo, iburasirazuba ndetse n'iburengera bwaryo n'umujyi wa Kigali, namwe ndabashuhuje mbifuriza ikaze kuri Kigali News Channel. Muri ya nzangano tuba turimo uyu munsi nabwo twaje ahantu bita mu karere ka Rwamagana, twaje kuhareba umuntu waduhamagaye kugira ngo tugirane nawe icyo nakwita ibiganiro cyangwa se inama mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Rero ndabakunda cyane murabizi, ntabwo nzahwema kugira ibyo mbereka ndetse ntabwo mujya munteho. Ikintu cya mbere mbashimiye mw'abantu mwe rero, mbashimiye inkunga ya mbere mudutera ko ari ukutureba, muratureba ndetse ibyo dukora murabikunda kandi uko byasa kose murabishyigikiye, kubera ko iyo abantu bareba ibintu ukora niyo nkunga ya mbere buriya ikomeye muba muduhaye, kandi nkunda kubwira abantu ngo Imana ijye ibahereza umugisha. Rero ni ukuvuga ngo twebwe muri make kugenda tureba abantu cyangwa se dusura abantu muri make, nta bya mirenge dufite, nta n'ibintu byinshi dufite, si uko turi n'abakire, si uko turi abaherwe, ahubwo twebwe ba bandi bihebye bajya bumva ko ubuzima budashoboka, kubera ko natwe ubuzima twabubayemo, natwe icyo gihe twakigezemo. Inama zacu nizo za mbere, ibiganiro byacu nibyo bya mbere, kubaganiriza bakumva ko nabo bafite ubuzima, bakumva ko nabo uko byasa kose uko bariho hari igihe ejo hazaza bizagenda neza. Ntabwo dufite inkunga y'amafaranga kuko ntabwo turi abakire, gusa tuba tuzi ko rimwe na rimwe hari igihe Imana izadimbamo ibintu bikagenda neza cyane. Rero mw'abantu mwe ni ukugira ngo ndagira ngo tujyane gutyo. Ubu ngubu nari meze nk'aho ndi hafi yo kugerayo, uretse ko nageze mu muhanda nkayoba, ndagira ngo muhamagaye kuri telefone kugira ngo twumve ko yaza kutuyobora. Yadanje mani abo nuzi ukuntu nkunda kuhaba njyewe. Muraho neza Mary? Makuru yanyu? Urumva twari tugeze muri za karitsiye aho tubwira, ariko urumva twari twabuze nyine ahantu duca. Ubwo ngubwo ni ukuca muri kano kayira ndi kubona hano hepfo. Nta kibazo, naribi ubwo reka duhurire mu nzira kugira ngo tutaza kuyobera mu rundi kuko ndabona hari ingo nyinshi. Nta kibazo, murakoze mama. Yes guys, rero murumva yuko tumaze kuvugana, abo baraturangiye ahantu hari ukuntu ushobora kugenda ugaciduka winjiye mu rugo rw'abandi. Batabwira ati kaze neza mvuga ziza. Uriya ni we se? Ndangana neza. Twavuganye kuri telefone ariko ntabwo nzi neza. Kaze neza mvuga ziza. Mami ni mwebwe se? Muraho neza? Urumva twari twabanje kuyoba ahantu hanyu, rero harimo ibintu by'amayoberamo ukuntu. Imihanda bazayikata ariko, kuko nawe ushobora kuciduka ugasanga wenda winjiye nko mu rugo rw'abandi, kandi ntabwo byaba ari sawa cyane. Ariko muraho nta kibazo. Imana izabigenza neza, icya mbere uriya ni ukwizera Imana. Nawe ngari Rwamagana ubundi ko mbona mukunze guhinga ibitoki cyane, ibitoki buriya kiba gihagaze nk'amafaranga angahe? Ikiro cy'ibitoki? Ibintu si ibitoki nibyo bita gute? Ibindi ibi ngibi ubu ntabwo wakirya?
ni kwa kundi baryaga ibikurikuri by'intuza kera Igitsina cyangwa by'amafuti. muri Ruzagayura. Aha ngaha niho mu rugo. Mwaduha karibu se, njye ntabwo nzibura njya ninjiza mu nzu. Murakoze cyane. Naho neza. Makuru. Meze neza. Witwa nde? Witwa Nshimiyimana Emmanuel. Byiza cyane. Njyewe uranzi? Njyewe uranzi? Witwa nde? Urukumbeshya. Ngo papa Mugabe? Se umbaye umupapa gute kandi? Yego. Umeze ute? Umeze neza? Nta kibazo? Urumva nta kibazo? Wariye se? Kubera iki utariye? Oya mbwira. Mbwira kubera iki utariye? Ntabwo ariko muri buze guteka. Sibyo se? Ukunda kurya iki? Ni iki? Umuceri n'inyama. Byiza cyane, byiza. So nta kibazo, ubwo muri turi kumwe turaza kuganira, sibyo? Sana. Nikucara no ku kabaraza nabi. Abasha kujya kuri ubu ruhande. Adima ako gasume. Mama, imbere byose urumva wanjye mbanje gushimira. Mbanje gushimira yuko watwakiriye. Urangwa ahantu ushobora kujya buriya waninjira wajya kugira kubwira ati ntiwinjire. Sibyo se? Buriya umuntu akwakire nyine urumva ko byasa kose aba ari umuco mwiza kandi muzima. Ngenda gushimiye cyane yuko wemeye ko twinjira mu nzu. Natwe turabashimiye ko baje kudusura. Murakoze cyane. Mami, ni ukuvuga ngo amakuru wenda banza tubwire ku makuru yawe umeze ute? Rwahamagara mumeze mute? Urumva njye n'akarere nsigaye nkunda kuzamo cyane. Uko nabikubwiye mu kanya mbona muhinga ibitoki. Indi myaka murahinga isanzwe se? Abafite imirima barahinga, kereka nkatwe tutagira imirima se cyangwa tutabona ko tujya gukora. Ariko mwakatisha? Tubonye amafaranga twakatisha. Ndabizi neza ko Imana izabigenza neza. Buriya ikintu cya mbere uranga bari gusenga Imana, ugategereza ibiri by'Imana izakora. Imana niba ifite umugambi mwiza ku muntu. Imana niyo ifite ubushobozi. No nkatwe abana b'abantu ubundi twe Imana itavuze ngo yego biragoye cyane, gusa tuba dushimira Imana yuko iturebera aho twebwe tutareba. Ne Emmanuel, Nshimiyimana Emmanuel niko yambwiye yitwa. Nshimiyimana Emmanuel, ubona ubuzima bwe bumeze gute? Ubuzima bwe ubuzima nyine bwaho ngaho nyine bwo kwirirwa yicaye, ni ibintu bigoye. Nk'umubyeyi w'inkange wamubyaye n'isaha ntabwo ndabyakira, usibye ko nyine Imana igira gutyo nyine igashyiraho agashusho nyine, ariko kuba Imana yaguha umuntu muzima agahindukira akamera kuri yumva ni ibintu biba bitoroshye kugira ngo byakire. Ariko uko bigenda kose nyine umunsi ku munsi Emmanuel nyine aba ari Emmanuel. Nyine nabona icyo muha nkamuha, ntakibura nkamwigisha tukajya mu nzu. Wenda njyewe yakabaye yiga, ubu ntiyiga, yakabaye mbese ari mu ihuriro ry'abantu benshi, ariko ntiyabona uko arijyamo kubera n'iriya gare ye yabaye kuriya. Nakabaye musuko nkamujyana n'abandi bantu bari, ariko ubu ntabwo byakunda. Ni ukuvuga ngo rero buriya mbere ya byose icyo ni ikibazo nakita ko ku ruhande rumwe ntabwo gikomeye, ariko mba nizera ko ku Mana buri ibintu byose biba byoroshye. Ikintu cya mbere nk'uko nahoze mbikubwira, uranza ukizera Imana. Iyo imaze kwizera Imana turabizi ko bishoboka. Ni ukuvuga ngo
ikibazo urumva nawe ubwawe ntabwo ari ibintu wenda wikururiye cyangwa se ntabwo ari ibintu nawe yahisemo bavuye ngo nashaka kumera kuriya. Njyewe bwa mbere ya byose njye navukanye ubumuga, mvukana muri buno buryo, ariko navuga ngo naciye mu bihe bikomeye bitanyoroheye kugira ngo ngere ngaha mbundi we none aha ngaha ibintu byagiye bingora cyane, ni ubuhamya burebure kugeza ubwo nari mfite umubyeyi wanjye navuga ko yarankomezaga mu bintu byose, yarankomezaga akantera courage, akambwira ati ubona nubwo bwose bimeze kuriya ariko bizagenda gutyo kuba waravutse gutyo ntabwo wabihisemo, ni ubushake bw'Imana, Imana ifite uko izabigenza, kuko ni nako byaje kugenda. Imana iramfasha imera nk'imfunguriye amayira mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Yantabaye rero icyo gihe uko byari bimeze na n'isa yaracyakora, ntabwo yibagiwe, kuko twese dufata kimwe nk'abantu, kandi ibi byo yiba yifuza kutugira si bibi ahubwo ni byiza. Ikintu kiba gihari navuye ngo ni ukwizera Imana no gusenga, ubundi Imana ikazakora ibintu byayo. Ndabizi ubuzima ntabwo buba bworoshye, kuba ufite umwana ufite ubumuga birakomeye, biranagoye, none utanahaguruka utava mu rugo biba bigoye cyane, ariko ndizera yuko ibintu bizagenda neza. Ubu tuvugana Emmanuel afite imyaka ingahe? 17. Nta nubwo ukuze cyane 17. Mwigeze basi mushaka kuba mwamujyana ku ishuri? Yamugaye yari ari mu ishuri. Uyamugariye ku myaka ingahe? Ubumuga afite amaranye imyaka 7. N'ubundi afite amaranye imyaka 10. Nami ubwo wenda nabara nabwo nk'imyaka 5. N'ubundi rero naburiya kuko bamukasukura nabwo amaranye imyaka 10. None imyaka muragize nyine mugerageze mwihangane tuganire kugira ngo twumve ukuntu ibintu bimeze. Muri aka kanya wenda ahangaho utuye muri quartier runaka, ubasha kuba wenda ubasha kubona icyo ujya gukora? Ngiye kubera ko nyine iyo ngiye kujyayo kireka wenda tuvuge wenda ngiye nko gukora akazi kari burangire saa 7, nshobora kugenda akanywa imiti wenda nabi bimugiraho ingaruka. Nshobora kugenda nk'ubu wenda akirirwa kuri iri zuba nko guhera nonaha, nk'ubu ari mazeho nk'amasaha 2, nyuma ku mugoroba byaza kumugiraho ingaruka agakumviriza. Ubwo rero ndavuga ngo kugira ngo njye mora mu bitaro murenzerera mvuza, nahisemo kwicara icyo Imana ingeneye nicyo mbona. Ubwo nyine yaba irimo ikemura n'ibibazo by'abandi, nkavuga ati buriya ifite n'abandi bakikeneye, kandi mbe nitonze buriya manu yanjye niza nabwo nzongera mbeho. Yego. Imiti akoresha buriya ni mituweli cyangwa mituweli yishyura, tuyishyura 100% mu bitaro bya hopitali se cyangwa ya ndari tukajya kuri Saint-Thérèse. Mu 12,000 bahita Mutepakine garama 500 amwa miligarama 1000 ku munsi. Miligarama 1000 ku munsi. No kuvuga ngo ni muyigura ni umwaka urangiye muyigura cyangwa buri kwezi ndagenda nkazana ibinini 150, byashira ngasubira kuzana ibindi 150 by'amafaranga 12,000 bya buri kwezi. Yego. Hanyuma ubwo nyine abaganga bambwiye ko adashobora kubireka kereka apfuye. Barambwira ati igihe uzaba bamubitse mu itaka kurangiye muyigura cyangwa buri kwezi ndagenda nkazana ibinini 150, byashira ngasubira kuzana ibindi 150 by'amafaranga 12,000 bya buri kwezi. Yego. Hanyuma ubwo nyine abaganga bambwiye ko adashobora kubireka kereka apfuye. Barambwira ati igihe uzaba bamubitse mu itaka nabwo imiti izahagarara. Ubwo mbere akaba yajyaga ayifata ubushobozi bukaba bukeya, bagerageza kuyireka nahireka agasubira hasi. Ubu ambulance ikabiteyeho ati ushobora kujya mu bitaro. Ubwo rero ubu nahisemo nyine ko nyine kuyigura nyine mbese niyo imutunze, ntashobora kuyinywa nabi, ntashobora kutayinywera igihe ni saa 12 za mu gitondo, saa 12 za nimugoroba. Mu kwihangana gusa bizagenda neza.
byose no kwizera nk'uko nabikubwiye. kwizera. N'urugero wenda ahangaho aho mutuye mu baturanyi cyangwa se nyine mubana mu buzima bwa buri munsi, hari amagambo mabi bashobora kuba wenda bajya bavuga ukumva gukomerekeje, wenda nko kuri Emmanuel. nko kuba bavuga uriya mugore ngo yarakize ngo nukuramuka yicaye ngo na kiriya kimuga cye ngo yirirwa arata, uvuga ati nta kibazo nyine ikimuga cyanjye muzakimurire nta kintu babintwaye. ubwo rero urumva ntabwo wajya guhora uhanganye n'umuntu mu buyobozi ngo yakwite umwana ikimuga ngo iki, uraceceka nyine ukabihorera nta kibazo. ni ukuvuga ngo ayo magambo yo na n'iyi saha ni amagambo akivugwa n'abantu kandi tuzakomeza tubwirwa umunsi ku wundi, kuko twebwe kuba twarisanze gutya haba hari twabigezemo, cyangwa se wenda ngo twaganiriye ngo n'ababyeyi bacu turabwira ngo turashaka kuvuka tumeze gutya, cyangwa se turashaka ko igihe nikigera gutya na gutya bizagenda gutya. Bumva ni uko umuntu niko nyine biba byagenwe. Niba byagenwe gutyo rero nta kindi kintu gishobora kuba wakora, ibintu nyine udahindura, uravuga ati nta kundi ahubwo ngomba kwiga uburyo ngera gutembana nabyo, kuko ikintu kiba gihari abeho neza. Yes, amagambo yo urabwirwa ariko kuyarwibwa ukihangana kuko so navuga ngo wenda nubwo twakirwa tuvuga ibintu byinshi, kuko ibyinshi wabidusobanura, ibyinshi wabitubwiye, kandi navuga ngo hari abandi bana bavukana nawe barahari, bo ni bazima nta kibazo. Nta kibazo mbona ribi. Mbere byose wenda reka manze ngushimire yuko wemeye ko tuganira, Imana iguhereze umugisha kandi ndabizi neza humura kandi ukomere, kandi wumve ko hari igihe Imana izabigenza neza kandi hari igihe Imana izabasetsa, kavuge muri ubwo buryo. Rero ntabwo navuga ibintu byinshi nk'uko ndi kubivuga. Ndumva twasoza ikiganiro hano. Rero reka mbwira abantu ngo mwari mudukurikiye kuri Kigali News Channel, nimukomeze mugire amahoro y'Imana, Imana ikomeze barinde mu buryo bumwe cyangwa ubundi, Imana ikomeze bahereze umugisha, kandi ntibagire gukora subscribe kuri Kigali News Channel. Ndabakunda cyane. Ciao ciao, tutabonana siku nyingine. Kigali News Channel. Stay connected, stay entertained, and stay inspired with Kigali News Channel.